Mujay, Bantu nanjye negeze mbibona bivaye ngo nyine ndibigende neza ariko se ubundi bigende neza n'iki kintu tumukaho bivaye bigende neza ngo ngo bene ukeze kumaze fika umwe n'umugabo ise mu buryo bwe yavugisha n'ukuri batanga abantu ni comment abantu babonye cyangwa n'abantu bagiye babona ubukwe bwanyu niko babibonaga byuko turi bato abantu barabivuze cyane ndetse na mbere y'ubukwe tukiri muri fiancée nyine abantu barabivuje ariko ntabwo byaduteraga ubwoba cyangwa dutume tubitindaho cyane kuko natwe turiyizi turabizi neza ko tutakuze cyane yarakunze gusa wari uzi ko ariwe wenyine nakunze Kondo amunza arabandi bakunze. Nageze naho mvuga nti aho bigeze ubukwe ngiye kubureka nigebe. Ubwo nyine bazanshake bambure kuko nabonaga nabuze iby'ingiye. Kuko na byigeze kwa gatanu ni byigeze kwa gatanu nta mpano n'imwe mfite. Kandi urumva nyine impano ni ngombwa. Yego. Umuryango wawe w'umuhungu. Ngiye rero byageze ntayo mfite. Atekereza ubukwe butarimo impano kandi nari nkina haha iby'abantu bazajya mu bukwe nabyo nari nk'ibihaha kwa gatanu nari ntarabirangiza urumva aratekerezaga iby'abantu bazajya mu bukwe nkatekereza impano umva ubwenge bwanjye burananiwe kubyakira kuko ubushobozi bwanjye bwari bwashize n'ubundi ntabwo nari mfite impano yagiye yicira inzira ni ibintu bitangaje kubona umuntu uri bukoresha ubukwe mu gitondo ari wenyine akumwe nta wundi muntu bari kumwe njye naragiye nicaye imbere ya kaburimbo nkazajya nirebera imodoka uko zinyuraho mu bwenge bwanjye nyine ntagitekereza ko mfite ubukwe nirebera imodoka uko ziri kunyuraho mama umwe niwe waje urambwira ati urumva umeze ute meze neza nta kibazo mfite ati se si wowe uzakora ubukwe ejo ubukwe se ubukwe ni njyewe ndabyibuka nambutse imodoka ndavuga ku wundi wahamagara moto ikanyijyanira ibintu by'ubukwe nkabireka n'ubundi ko mbona narabivuze na mbere kuko atari ubwanjye yaderensebye ku munota ni ukuvuga ngo washakaga gutoroka umugabo kabisa nashakaga kwigenza aho kugira ngo nzasebere imbere y'abantu ngende bazanshake bambure noneho rimwe imodoka yaciyeho byandenze numva nyine mu mutwe meze nk'umusazi n'umuduku waka uwahita nambuka ikiri hakurya siyahita inyahuranya nkapfa byanaga cyane cyane pisi kuko nari nyoko mu bukungu tu nta kuntu ariko none nari nzi ko njyewe hari intego nari narihaye cyangwa umuhigo nari narahise kuvuga ngo madamu wanjye muri iyo myaka ndumva yavuze ko uyu mwaka ari uwa kane ariko ndimo numva ngiye ari itanu iyo mbibaze numva ari itanu kuko numva uyu nguyu turimo twinjiyemo ari uwa gatanu sinzi nimba yabaze neza gusa nyine ndangije njyewe hari ikintu yanguriye mu buzima bwanjye cyatumye numva urukundo rwiyongereye bituma miga umuhigo kuri nguyu we twaraganiraga kandi ngo sinigeze mbona ibyishimo sinzi kwishima n'iki ariko akubwira iyo nsetse kari ukurenzaho ndeba kana mu jisho ni ukuri ndagukunda ndagushimiye kubwo waremeye ukankura mu basore bose n'abandi baparekaga imodoka n'amamoto ukankuramo ndi umwe ukavuga ngo nemeye kukubera madamu ndagushimiye wanyereye imbuto haba mu bukobwa kugeza n'aha ngaha turi kumwe twikwe ku mutima n'abantu babireba ndagushimiye yego kandi ndagukunda Yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko turi amahoro twese abadukurikiye cyangwa se twese dukurikiye iki kiganiro
abadukurikiye muri mu Rwanda nyagasani abahezagire cyane abari mu Burundi inshuti zacu z'akadasoka nyagasani abahezagire abari mu bice bitandukanye by'isi ku migabane itandukanye namwe nyagasani abahe umugisha cyane mwumva urimo rw'ikinyarwanda Imana ibahire cyane kora subscribe uri mutarayikora kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bizaje bikugeraho gatano kuri gatano kuri screen zacu turi kumwe n'abantu tugiye kuganira n'abakozi b'Imana umwe yakwaga umurimo ku giti cye baza kwihuza kugira ngo baze kujya bakora umurimo w'Imana ushyitse cyangwa se uhabwa agaciro reka tubahe ikaze abasuhuze tubahaye ikaze murakoze cyane tubahaye ikaze yego muhe ni ikaze abantu badukurikiye munabasuhuze yego umuntu wese aherereje yego abari mu Rwanda bice bine bigize igihugu Kigali Burundi hanze hose nokuri mwaka mushya muhire kuri bose ndeka dutangire n'umutware n'ubundi atubwira amazina amazina yanjye nitwa Vumiria Diodone yego Vumiria Diodone yego Josina Vumiria abantu bakunda kurya bazaho nje Vumiria nari nzi kare izina ry'abakobwa buriye buriye n'abagabo bose bagomba kwitwa Vumiria abagabo bose bagomba kwitwa Vumiria Josina nararyangaga ariko nyuma nza kurikunda bitewe yego n'ubusobanuro bwabyo waryangiraga iki Nanjye n'icyo kintu uvuze nyine cyo ngo ni izina ry'abakobwa. Numva ko nyine kwitira umukobwa numva ari igisebo. Yego. Ariko nyuma nyine ndabikunda. N'ukuntu nabayeho numva bise bihura n'izina ryawe. Wabisanishije n'uko wabayeho uravuga ati yo ntitwa ahubwo Vumiria nari kuba narahonda. Nsiga ndikunda ahubwo utari nari igisebo. Bari kwitiye mu buhanuzi none ni ryabyeyi nyine babikwise barebye arukuntu mbere bavuga ngo nimara gutera inzuzi cyangwa se kumenya icyo umuntu azaba cyangwa inzira zagendamo basanga bifite isano ni madamu yego koze ubukwe vuba 2024 z'ukwa 12 bukenari bube nibwo twakoze ubukwe yego Ya namwe mudusuye turi muri kwa buki. Reka tumusabe n'abatwibwire. Yego murakoze amazina nitwa Isenga Benita. Benita. Yego. Benuze ko urumwe mama. Eh namwe mama nawe da. Irumudamu. Irumudamu kuko ufite umugabo urubatse ubu ngo nta muntu waba ukigutereta byararangiye. Kereka umuntu wabo kigutereta yabafite ikibazo ariko buriya njya numva bavuga ngo umudamu arekera guteretwa hitabye Imana kuko ni abantu njya numva nyine bavuga ngo ubwi wawe umudamu wubatse ni guteretwa cyane kurusha umukobwa buriya oya simbiza ba ari uko n'abantu batekereza bati ari umukobwa ni mutera inda azankiraho ibibazo sinonare kumwe n'umugabo Nubwo nayo muteza byumwe. Ariko abantu babikora baba bahemuka. Ntago abari ubunyangamugayo. Yego. Kiye ubana nawe. Ubwo wehemukira n'ubwo ugahemukira n'abamwana. Ubundi se reka nkubaze. Ibaze nawe ubwe nubikoza aho yihemukira ibaze ntende nkinda nk'umugore wawe nkaba nzi ko abyaye umwana wanjye ntazagiraho uburenganzira nawe ukamurera urikumva njye mfite igikomere nawe ufite ikindi gikomere wowe utabimenye nta n'igikomere ufite ariko njye ubizi na madamu wawe nitwe tuba dufite igikomere nkunda kuvuga ngo uzavuka se ko se ari wa wundi wabana yego kandi nyina atari urumva rero kugira ngo azabyakire nawe kandi yari byose arabibeye yarinda saza cyangwa ntabwo yarinda hari umumama twigeze tuganira ariko mu buhamya ambwira ukuntu yamenye ise nyina yamubwiye ise umubyara yego nyina apfa nk'ejo ni ukuvuga ngo yakuze akuriye mu rugo aziko ise umurera ari wese
uno nyina agiye gupfa amubwira se aza gusanga ni mubyara wa nyina eh ukumva yaragize imyaka muri 19 gutya afite bamwe bwiza no mudamu witwa Deborah Ramuzi Pastor Deborah tumusuhuze ndamushuhuye afite ubuhamya kabisa buri bukora ku maranga mutima y'umuntu hanyuma rero tubaha ikaze natwe twishimiye ko mwaduhaye karibu mu rugo kandi icyo kiganiro kitaza kurangira tutabihuze tukabyibagirwa Imana izabahe umugisha w'imbuto zombi izabahe umugisha w'urubyaro urugo rwanyu rwose ruzaba urugendwa muzabura ibyo kurya n'ibyo kwakiriza abashyitsi muzagire abashyitsi b'umugisha nazagira baza bameze nk'intasi yego natwe turi umugisha ngari igihe umuntu aza gusura urugo aje kureba ati ese ubundi bano bantu bimeze bite ibyabo biragenda bla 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 cyane ibyo nibyo bisigaye byeze ubundi se bari abantu babagamije cy'ubundi umuntu udukurikiye aza kuduha comment iyo ugiye mu rugo rw'umuntu ngo kureba niba kubana kwabo bishoboka kureba niba inzara itabishe utagiye kubagaburira ubundi ubigamije iki Ariko buriya bo nyine barabiza babikora bafite bagamije bo bafite intego yabo n'icyo bagambiriye nigeze nsoma ijambo riri muri Zaburi 41 ivuga ngo inshuti yanjye magara nizeraga nimbangiriye umugere kandi ngo umwe muri bo yaje kunsura aracunga yego rero iyo amaze gusohoka ngaragenda bya bindi akabisasasa hanze nibyo nshatse kuvuga muri abo nyine hari n'abaza kudusura hari n'abashobora kuza kugusura cyangwa kudusura yego kugira ngo barebe ese bariye bate babayeho bate ese barara hehe ibintu nk'ibyo ngibyo ntibyabacanze rero buri muntu wese wafite papasi y'ikintu ashaka gukora ariko ibyo ngibyo nta nyungu birimo ariko ubu ubikora baba bafite yenda bafite inyungu nazo Se nk'inyungu yihe ni urugero mbonge ntago nyumva wenda badukurikiye baratubwira nge mba numva ari ibintu bidasobanutse ndabize ko muri bidasobanutse icyambere nda barimo ntago ugasanga ni urugero ntunzi ntitwakuranye ntiwambyaye ntituvukana nta gisanira dufitanye twahuye gutyo gusa ukumva kuri bungirira ishyari bo hari abantu babayeho mu buryo bwo gusebya cyangwa gusebanya kumva ko we agusebeje we yakumva yendere bwo ameze neza ariko numva byo nta nyungu yabyo nta nyungu irimo ya kandi nta n'ubundi umuntu ugukorera ibintu nk'ibyo ntabwo aba ari uko agukunze umuntu uje kureba nk'ibyo ntabwo nahamya neza ko n'ishyari riba ritarimo iya n'ishyari no kuba atanagukunze ari byo bituma aza gukora ibyo ngibyo nyine turi ko Tewo yararirimbye aravuga ngo wanze kuvugwa aheze mu nda nyina ntiyageze avuka ahubwo n'uwaheze mu nda nyina nawe aravuka kuko ushobora gutwita nk'inda wamara nk'imyaka ibiri utarabyara nayo bakayivuga nta kintu wakorera umuntu ngo wanezerwe umuntu ni mugari umuntu ntabwo wamurangiza kuko hari n'ushobora kugusekera mu mutima urimo arashira cyane ndabizi ko turi abakozi b'Imana twavuze menshi abadukurikiye barihangana reka tubanze dushyire kino kiganiro imbere y'Imana abari njye usenga se oya ntabwo byashoboka tugomba kubiragiza Imana yego kuko rero mwaje mutugana yego tugomba kubakira mu isengesho tukasira n'abadukurikiye iki kiganiro nakiragiza Imana kize kugenda neza aho kugira dusenye tuze kubaka nziza Imana ishoboye byose turagushimiye ko waturinze ijoro ryose ryatambutse ndetse n'indi minsi yose yatambutse nayo turayigushimiye icyubahiro n'ikibi cyawe duciye bugufi rero imbere yawe ngo nushyirwe hejuru data wa twese kuko ari wowe mwami turagushimiye muri iki gitondo cy'umugisha data wa twese wowe wemeye ko ibi biganiro biba hagati yacu turabikuragije nk'Imana nuzubane natwe utangirane natwe kandi usozanye natwe data wa twese icyo twirukanye n'imyuka mibi muri aka kanya Yesu Kristo
utubere maso muri byose ntaba ari twegaho gimbaraga zawe ziganze n'imisoro y'Yesu musabye diseye amen amen na n'iyo muri agenda n'umpastor atabize Nanze kumwe mu sare turi kumwe mu pastor. Nka mbiboneye mu isengesho ari ukuntu yojojwe. Arojo. Yojojwe. Ukora aganze kuri. Kabisa umwe kayo naganze kuri we. Nanyuma cyane kubagenderera mwarimo bikomojeho mwakoze mariage kuri 24 Desambre. Di Francia se sha ndi kwishoramo katari ibintu byanje yakoze ubukwe kuri 24 z'ukwa 12 2022 ndabubona ahantu kuri channel yitwa igitondo cy'umugisha yego mbona mwe mu commentaire y'abantu ati nk'abana bakoze ubukwe bari kwiruka basigana n'iki bari mu rushanwa bimeze bite Dieudonné ko mwakoze ubukwe mu kiri bato nk'uko abantu bagiye babigarukaho Abantu nanjye negeze mbibona abantu bavuga ngo abantu bakoze ubukwe batoya se bamwe ngo bagamije iki abandi bihutishijwe n'iki undi ati sinzi ikibirukanyije ariko burya si uko burya ujya gupanga ikintu ntago ushobora kujya gukora ibintu uvuga ngo ibintu ngiye gukora ndahubutse yego ntago twahubutse ni ibintu twebwe twatekerejeho ndetse tubiha igihe yego tunabyigaho cyane rero kuvuga ngo turi batoya ntago dukuze cyane ariko nanone ntago turabanya cyane Imana yari yapanze Burana n'ikiba gitunguye Imana abakobwa babikundira abagabo nubwo yaba imyaka 11 akubwira ko ari igihe cy'Imana Ego cyangwa se niyo wenda ntibyakomeza ariko ntibitandukire cyane kuki uvuga ko bitakomeza bitya Beni birashoboka cyane birashoboka kuko wenda navuga nko kuri ubu ngubu umuntu ntabwo aba yarakamenya ko umwe ateye nyine nuko ndateye wewe ushobora nko kuzakubita awe ashobora nko kuzakubita n'akantu kandi atari yiteguye ugasanga nyine ntibigenze neza ariko biba byiza nyine iyo haje mu kubabarira ndetse no kwemera ikosa no gusaba imbabazi ibintu nyine nk'ibyo ngibyo bikakomeza bikagenda neza ariko urumva nako kaba kajemo iyo bitabaye kwihangana rero urumva ntabwo bigenda neza ubundi gukunda iyo wiyangaje mu gukunda ugomba no gushaka imbaraga zibabarira urukunde gare kubabarira no kwihangana kugira ngo ubundi umuntu wese uri mu rukundo agomba gutunga igikapu cy'imbabazi cyane gihora cyuzuye no kuri icyo gikapu nyagasana azakibahe namwe Eh nanjye kimwe agashyiraho n'igikapu cyo guca bugufi. Ibyo byose azabime. Nanyuma muteguye mariage murayikoze. Mwamaze imyaka ingahe mutereta na Beni? Twashakanye muri uyu ngu iyo turimo n'uwa kane. Mwamaze itatu. Muteretana. Nse ko watangiye gukundana uri muto. cyane ndetse na mbere y'ubukwe tukiri muri fiance ye nyine abantu barabivuje ariko ntabwo byaduteraga ubwoba cyangwa dutume tubitindaho cyane kuko natwe turiyizi turabizi neza ko tutakuze cyane ariko n'intego twihaye nayo turayizi turashingiye uko tungana
ntago byageze biba ikimbogamize kuba basezeranya ko baba babishidikanyaho nabo kibike murase si kimwe siranga umuntu ariko byabayeho eh twaragiye twese vi yarabitubwiye umuguru murenge yarabitubwiye ariko ratubwiye ati muzanire tubereke byangombwa babona ko ari byo kandi nyine bibaho ku muntu mu gihagararo cyari cyagaragara nka hari muto cyangwa ari mukuru ariko ameze nk'ubu hari nk'umuntu ushaka kubona ugahita umupangira imyaka ariko atari afite niba atari ibanga se wowe kuya gushyingirwa urengeje ingahe niba atari ibanga kuya gushyingirwa urengeje ingayo leta yacu yemera ngiyewe nari mfite 21 kuvuga ngo nibwo ubwo no kuvuga ngo wowe washyingiwe uri muri leta yemera ntago wari muto cyane ariko wari muto nyine Davi ubwo kumva utarafungwa oya yabandi nari gufungwa gufungirwa ku murenge yego ariko ubwo nararuturutse ubwo na mbere usibye ko mbere na 15 n'irindwi barasezeranye usibye ko ngo leta nyine yarebye tereka dukire ku 21 yego urugendo rwero rw'urukundo rwanyu imyaka itatu rukumva ko ariyo mwari mumaze mufiyansanya kugeza mubanye ni urugendo rwabahiriye rwajemo birantega nyinshi ni urugendo rwarumeze rute intambara nyinshi urukundo nuko mwatangiye mubivuga bisaba kwihanganira yego twanyuze mu ntambara nyinshi urabizi imbere ntambara abantu baravuga ibicantege nke byinshi ariko cyo naje kubona nasanze wowe wowe n'uwo mukundana njye n'uwo dukundana yego cyangwa njyewe yego na madamu yego yego rero wowe urumva mukundana iyo muhuza nimubeshyanye nimuryaryane akaba kubwizanya ukuri na cyabatandukanye bitewe bivuye ahandi mwunzi umwe ntacyo bibatwara muri make kuko abantu baravugaga bamwese bazigeza kuki bari bakimarira iki bamwe urabizanye n'ushobora kuvuga ngo uriya muhungu ukundana nawe n'imbwa bibaza umuntu ukavuga ngo uriya muntu n'imbwa ukibaza nimba umuntu afite umurizo bikagucanga ariko nyine wowe kuko umukunda umutima wuzi ko umukunda nyine ntibite ku byo bavuga ahubwo twebwe dore ko twamenye n'Imana tuzi Kristo amaraso ya Yesu aturiho ntabwo tujya twita ku byo abantu bavuga ahubwo twita twebwe twarebaga ku cyo Imana yavuze twarebaga ku mugambi w'Imana ntabwo ibyo abantu twigeze tubyita kuko iyo wise ku by'abantu ntaho wagera kuko iby'abantu biza ari ibicantege nke yego abantu bose si bose hari uzi gukomeza ariko hari n'uzi aho kugira ngo akubaka ahubwo agusenye mu bantu bose ngo habe nk'abantu bose hari umuntu wakibaza mwarakuranye mwahuye mukuze ubona Benita mwahuriye gute Chéri, reka banze twavuga. Reka madamu twavuye. Twavuye dukuze. Ntabwo twigeze dukorana. Muhura muhujwe n'iki? Muhujwe n'Imana. Ubuhe buryo. Ubuhe buryo. Mwahuriye mu nzira. Twahuye. Nyine ya koko n'umuvuga utubu yaje hari umama wari wamuhamagaye aza asengera umuntu umusaza w'uwo mama wari urwaye cyane noho araza nyine uwo mama aratubwira ati hari umukozi w'imana nahamagaye ngo aze asengere umusaza wanjye namwe muze kujyayo tuze dusenge yego urumva nange nari ndwaye noneho njyayo aradusengera ariko twari dufite n'icyifuzo cyo ko papa nawe yari arwaye turamubwira jya uza mu rugo unasengere papa nyine aradukundira rimwe na rimwe akazajya aza mu rugo agasengera n'umubyeyi tutangira nyine kumenya na gutyo nyuma nibwo twaje gukundana cyangwa wari wamubonye uramukundo ubona nta kundi kumwegereza ari kumutumira mu rugo oya ntabwo ariko byagenze gusa nanjye naramukunze
ukimubona bwa mbere? Oya hashize iminsi. Hashize iminsi. Nige Davi gutumye ujya mu rugo wowe ntago hari habayeho ko wamukunda wenda mugihura. Ya ukabivuze umuntu yaranumiye sengere musaza wanje yararwaye yaramaze igihe kirekire arwaye ariko na papa we yarwaye ntabwo bari banzi nibwo bwa mbere bari bambonye nuko ushobora kumbwira ngo ngwino sengere mama noneho muri kwa kundi mama akaba afite abantu abaziranye nabo ati hari umukozi imana uri buze muze namwe kumusura cyangwa muze na burya hari umuntu ushaka gufata ibyiza akabisangira na mugenzi wiwe cyane ero ndaza n'uwo muruko kuza arabata ariko mfite n'abana banje nabo barimo barimunzemo baraza yego ndabyibuka ntabwo ari ibanga binjiye ari abakobwa batatu yego batatabukana ko ngavuge nukwinjira ari abakobwa batatu uyu ndamubona ariko nawe ari ukuntu ushobora kubona umuntu ndabizi ndano gatakabuze nimukubita amaso kuki se ariwe nahisemo muri abakobwa batatu ndamureba mu mutima wanjye usa nkaho utekereje kuri we gusa sinabiha umwanya buri cyari cyanjyanye ndangije ndatuza nyine igihe nta nubwo kuko ndabyibuka nyuma naje gusubirayo no mu gusubirayo nyine nibwo bambwiye ko papa wabo nyine arwaye nza kujyayo inshuti ya papa we nabo turi inshuti cyane twaba tuvugana cyane igihe kimwe hazamo kuzamo nyine urukundo nyine nza kumena ibanga ndavuga ati anavyo usanga borose babyukanga usanga borose babyukanga abakobwa ntabwo bakunda kuvuga ariko nawe birashobora kuba yari yaranyuze akabanza kwihagararaho bya gikobwa umukobwa ajya apfa ku ubundi umukobwa yagukunze ariko akabanza avuga ngo nzakubwira ukibaza azabaza nde kuguha amezi atatu ariko atari uko akwanga njye nategereje ayo atanu se atanu ariko nyine bibaho nta kibazo kiba kirimo hanyuma rero murakundanye urukundo ruraryoha rwose kugeza mubanye Beni niki cyatumye uvuga uti mu bantu bose twahuye kuko ndateshye n'uwa mbere se mwari mutetanye Diadoni ntabwo ari uwa mbere atangiye gukunda undi mutoya atangiye kugira umutima kera none ariko abakobwa bivuze ngo ntabwo arigihe yari akunze gusa wari uzi ko ari we wenyine nakunze kumbe wamwunze hari abandi bakunze yego ni uko habaye ko ari umwe ahitamo ko muzabana niki cyaguteye rero guhitamo Diadoni kubera umugabo cyangwa se kubera ibihe byose gusa ko ari byinshi nabivamo nta kibazo badusangiza ibiri ngombwa n'ibiri bibuze hafi gusa icya mbere ni uko ndabonaga nkunda urukundo rwa nyarwo nyine hari nk'ibimenyetso nka bitatu cyangwa bibiri wabirebeyeho nabonaga nkunda ikindi hari ubuzima nageze mbamo nyine nkabona ko buri wese yantereranye ariko wenyine amba hafi yego ikindi kintu nakibuka nyine papa muri icyo gihe papa nakubwiye ko nyine twahuye papa arwaye yego yageze igihe nyine aza gupfa aza gupfa kubera ko nta na mama nari mfite ubwo nahise mba imfubyi hose ubwo rero yakomeje kutuba hafi akomeza kutuba hafi n'abandi bavandimwe ndetse nanjye mba hafi biba ngombwa ko nawe twabaga twahavuye buri muntu wese ajya kwihigira ubuzima
muruko guhiguzima rero ntago yanditse yambaye hafi n'abantu b'igeto ariko yamenyaga nari iki cyangwa se akancakira icyo gukora ndagikajya gukora nk'abandi n'abantu rero yigeza ntererana nyine yambaye hafi bituma mfata umwanzuro ndavuga uyu muntu mfasha gutya tutabana we tubanye yazambere umugabo mwiza bituma nyine mfata umwanzuro bitakusiba nimero z'abasore batabaye kugufasha muri iyo minsi ngiye bitusiba nimero z'abasore batari kugufasha muri iyo minsi umukobwa muri ghetto ni ibintu umuntu yumva kumva wenda ko harimo ikibazo ni mitekereze yashize ariko ubunge ntago mbitekereza ntyo David na ndiyo ntago yigeza bigira ikibazo avuge uti wenda nujya muri ghetto biragenda bitya ntago yigeza bigira ikibazo na ya bitewe na famiye dufite wenda ntago yigeza bigira ikibazo cyane kuko yabonaga ko nange nta bundi buzima mfite ntakundi nabigenza gusa cyo wenda yashingiyeho nuko namukundaga nawe abizi ko nkunda kandi twese twizerana icyo cyatumye rero ambwira ati genda byose hamwe no gusenga Imana izakurinde muri iyo ghetto ndetse nawe uzirinde ubundi bindi Imana izabidufashamo akazajya ko ashoboye nyine n'ubushobozi afite akamba hafi yaba ari inama ndetse no mu bufasha no gusenga byose nyine bituma nyine nafite uwo mwanzuro yego Diodo umukobwa ajya muri ghetto nize munyinjye ari ufite nk'umuntu uri gutegura kuzavamo umugore wawe nize impungenge wari ufite ya ni ukuvuga ngo cya mbere uyu mudamu ni impfubyi nyine urumva n'ababyeyi kandi yari ariho mu buzima bugoye gusa mbwira ko agiye kwibana byarangoye gusa ntabwo yari ari wenyine hari igihe yabanaga n'umusaza wiwe nabwo ariko umwe aba hano undi akaba hariya nk'uko wafata umuryango umwe n'undi agafata uwiwe biranunda biramvuna ariko kubera n'ubuzima bwe nari nzi ndabaga ati nta kundi yakira nyine nawe ubwe ndabaga ati nta kibazo kuzabaho kose nyine kimwe n'umuntu agakunda kumubwira ngo ntabwo bitunguye imana imana yarabigiriye yego umukobwa rero abaye imfubyi kuri papa we na mama we muri ino minsi ibintu byabaye danje dusigaye dukunda kuri target abantu benshi ntabwo mvuze ko ari bose abaye imfubyi ajya gushaka mu bantu bameze gutya afite amafaranga ya naya cyangwa se akagira ibindi ashingiraho byinshi wowe umukobwa akiri imfubyi ntabwo wumvise ko ari ikibazo ku buryo byagutera kuba warekana nawe mbere yuko musubiza nanjye mubaze ngiye mbaza urukundo ni iki urukundo ni amarangamutima none se ntabwo uyu muntu agiye gukunda ya ibintu mbajije nibyo hari abantu barebera ngo uyafite ibi no kwa kanaka no kwa ntuza bafite ibintu ariko ntabwo urukundo ari amafaranga cyangwa ntabwo urukundo ari ibintu kuko ushobora kugenda ukurikiye ibyo bintu bya bintu bigashira ariko burya iyo ufite urukundo muri wowe rwanyarwo kimwe nk'uko nyine nawe yatangiye abivuga umubaza ngo ese kimwe nk'uko nanjye ntago ari we muntu nakunze bwa mbere kuko nanjye nabanze gukundana nawe uramwishyuye atagira ngo ne nawe urabizi tuzanye utuntu twinshi ubwo rero nyine ntago njye nigeze mvuga ngo nkunze umuntu kuko afite ibintu nakunze ukware namukunze ukware kandi mwakira ukwaje yego namukunze mvuga ngo nkunze ibintu nakunze wubwe we ku giti cye yego hari ubwo muri tageti yawe cyangwa se mu mitekerereze yawe wari warigeze utekereza ko wazabana n'impfubyi hari igitekerezo wigeze ubigiraho icyo kintu
mu mikurire yanjye nago nago na nago aribyo nashakaga gusa nyuma mbite nuko nakuze cyangwa nabaye narabuze ati ese ni uwo mukobwa nabona yenda waba usanga wo gusanisha ubuzima nari n'umuntu nigeze kuganiriza bita Bosco arambwira ngo ntabwo uti wowe uzakunda umuntu nk'ibyo wavugaga ati bitewe n'uko ubayeho ufite umwana w'umukire ukwafande ufite ibintu uti muzafashanya nyine ati ngo namuryeho amafaranga ndamureba ndabona ati iyo niyo namumbaye kandi ati nuwese ngo urumva washaka uwo waba uri umukene nawe ugashaka umukene mukagera kuki rero njyewe rimwe nza kujya ahantu bita Samatare gusenga nangije mbwira Imana ati Mana igeno ryanjye urarizi ariko icyo ngiye kugusaba hano uzakirwe uzamo umukobwa ufite umubyeyi umwe cyangwa se mu kimwe badahari n'ababyeyi afite byaba ari akarusho mpita mvuga ati mpaye impfubyi byaba ari byo mpitsaba impfubyi gutyo naje gusanga ahubwo nsanga n'icyo usabye Imana gikwiye ku mutima n'ikiguha ariko apize umukobwa nasabye niba Imana yabaye kuko ibimenyetso nasabye nagiye mbibona kimwe nk'uko nk'uyu nawe yaje ata hari gukundana n'umuntu ukabona hari ibyo aje agukurikiyeho ariko hari n'ubugiye gukundana n'umuntu ukabona ko uba afite urukundo ukubanye n'umuntu ugenda ubibona mbe ni wowe umugabo mubana niwe wari wasabye Imana cyangwa watunguwemo gake ntago ari we nari narasabye Imana kera kandi nta nubwo nyine icyo gihe nateganyaga kuba navuga ngo nashaka gusa mu byiyumviro byange nyine navugaga impano izamo umugabo w'umugisha ukunda mbese nyine azamurere aho imiryango itari cyangwa ababyeyi batari nari wasabye Imana umugabo ugukunda ufite imodoka n'inzu ntago ari ibyo nari narasabye kuko bigera igihe bikarangira yego urumva iyo ubishingiye akaba ari ibyo usaba iyo bigiye nyine nanone urabyifuza bikaba ngombwa ko usanga undi ubifite ntabwo ari we nari narasabye gusa nyine uwo yampaye nawe naramushimye ko yakubitanye nyine n'ibyiyumviro byanjye nuko birajyana bihita bigwamo niko bavuga bihita bihura hanyuma wari ubivuze uti nagerageje gusaba Imana mudamu w'imfubyi ku mubyeyi umwe na babiri byaba ari byiza ati kugira ngo asanishe n'ubuzima bwanjye ko mwumva bushobora kuba butari bwiza nshingiye ku icyo ngicyo se ubukwe bwagenze neza ubwo byagenze neza ku gupanga byari bivunanye ariko byagenze neza bwagenze neza umunsi wabwo bwagenze neza nshaka muri video ubona ko bwagenze neza ndashaka mu nsangize ijoro uri kwitegura bucya ubukwe waraye uti ntabwo nigeze ndyama umuntu arara ari uko yaryamye ntabwo naryama icyo gihe ndabyibuka naraye mpagaze hari ibintu twari turimo ndetse hari n'ibyo ntari nakabona uwo munsi kandi byari bikenewe nabibonye mu gitondo ntabwo nari meze neza pe nari meze nabi kuko numvaga ubwenge bwanjye nyine butabasha kubyakira nageze n'aho mvuga nti aho bigeze ubukwe ngiye kubureka nigebe ubwo nyine bazanshake bambure kuko nabonaga nabuze iby'ingenzi kuko nageze kwa gatanu nta mpano n'imwe mfite kandi urumva nyine impano ni ngombwa ku muryango wawe w'umuhungu njye rero byageze ntayo mfite nkatekereza ubukwe butarimo impano kandi nari nkinahaha iby'abantu bazajya mu bukwe nabyo nari nkibihaha kwa gatanu nari ntarabirangiza urumva natekerezaga iby'abantu bazajya mu bukwe nkatekereza impano urumva ubwenge bwanjye burananiwe kubyakira kuko ubushobozi bwanjye bwari bwashize ntabwo nari mfite impano yagiye yicira inzira gusa
kuko nyine hari cyo nari naravuganye n'Imana yatubwiye ko izadukorera ubukwe ikadutungura kandi koko hari byinshi byadutunguye mu bukwe hari byinshi byadutunguye nko aya mafaranga y'Imana nayabonye mu buryo butunguranye urabona nk'umugeni aryategura kuvuga nzaba meze gutya meze gutya mwanjye nta mafaranga yo kujya gukoresha umusatsi nari naravuze nti ntawe ndi bukoresha ndasokoza gusa njye n'icyambere nuko ndi bwambare ikanzu pasitori akadusezeranye ariko birangira ku munota wa nyuma mbonye y'impano mbona yo kwisukisha ayo gukoresha umusatsi ibintu byose nyine birangira mbibonye neza ego muri icyo gihe cy'impano nabonye iz'ingenzi gusa twadekorewe nyine n'umu mama mwiza bimwe yagiye anabinkopa n'ubidende ndacyari muri we nambwiye wowe terura impano ze tugende ibintu tuzabivugana nyuma arankundira n'ibyo nibagiwe byose arabiguteguriye ubwo se abakwe baza kugusaba wari umeze ute nta nubwo nari abakwe baje ngewe nkiri muri salle uri muri salle gukoresha imisatsi urumva nari naraye ijoro amafaranga nyabona mu gitondo ndavuga ibyo ari byose reka njye gukoresha umusatsi ndaza noneho umuhungu we bamwe bamumagabo ati se ko turimo turaza ndacyari muri salle nyine bahageze aribwo ako kanya nanjye ntihagere noneho mpita ngenda ntabwo nigeze ngira umwanya wo gutekereza ko uwo munsi ubukwe bwabaye uko naraje ngira mu rugo uko nari naraye rumva kurara uhagaze turi mu bintu byinshi nasaga nabi njya koga ndambara nyimara kwambara turi mu byo tugenda ntabwo nyine byari binyoroheye ntabwo nigeze nakira ko uwo munsi ubukwe bwabaye numvaga n'ubundi mu mutwe nkijagaraye abageni baje gusaba wowe bibereye muri salo wo gukoresha imisatsi njye nari nkiri muri salo ari gucyakira amafaranga ariko nkibona amafaranga muri icyo gitondo ubwo nari nkiyakira kuko n'impano nazishyuye muri icyo gitondo ubwo nazifungishije twari tuzifunga muri iryo joro twari tuzifunga njyewe nazifungishije nta mafaranga mfite gusa mvuga ni ibyo byose imana yaba yarambwiye ko utarimo imana ibyo byose ndazibona birangira rero ku mafaranga ashore yari afite yambwiye ati reka nk'uwo 30 ukoresha impano birangira mbonye n'andi muri icyo gitondo byo duhuye we ntiyabyiyumvishaga ko naba nabuze impano nyine byari byamuyobeye hari akantu yamureye yarambazaga koko nta mpano ufite ntazo mfite noneho akajya gukanda akanyenyeri agiye kunyohereza amafaranga ariko kubera ibibazo yari afite akagorongera arakubye nta mpano ufite sinababwiye ko ntayo mfite akongera agakanda akanyenyeri 180 akongera akabikora mvugishije ukuri nta mpano nimwe ufite nawe byamuyobeye ukuntu agera ku wa gatanu nta mpano nimwe afite ariko nyine imana yarabikoze yego imana ihabwa icyubahiro dore wowe yari ayitigiye joro buri buke ubukwe buba kuvuga ngo kuko dupanga ubukwe uburyo iyo ugitangira gupanga ubukwe uba wumva uri furidomu ariko iyo habura icyumweru utangira gucanganyikirwa mu bwonko ariko ngiye ntabwo nigeze nanone numva ndushye mu bwonko cyane kubera ko nari nzi ko imana hari icyo yavuze yego ngira ngo mfite kwizera rero nyine kuri uwo munsi wo ku wa gatanu buri buke ubukwe buri bube abana yanjye mba twahuye n'ibibazo byinshi kuko ndumva byageze nta kintu na kimwe mfite ubudekora arimo aransaba ngo ibi amodoka ibi keke ibindi wakibaza uba ati ko nta mafaranga mfite ariko njye nkakomeza mu mutima uba ati mpano urabikora ntabwo neza rero kuri uwo munsi nari njagaraye mu bwonko natuje ndabyibuka nari kuko uwo munsi twari turimo no kujya kwa pasiteri kwiga bwa nyuma noneho nyine njyewe ndangije ndavuga ati si ugukunda njyayo kandi mfite n'ibindi ntarakemura n'inkweto zamba ntazo ndabona mbese birancanga mu bwonko baba bati ariko byose ni imbere y'imana kuko uyu nguyu ndabyibuka yaje ntabwo ndimo ndagura impano nyine zabo z'iwabo ntabwo narabona amafaranga yazo ndimo ndavuga ati reka mbe mbifashe ndaza kubipfunyikisha nyine abandi bataza bakabinanga
Ya ariko kuri umunsi twabonye Imana, Imana nayibonye mu gitondo cyane. Gari umuntu wakibaza ubwo umukobwa niba mujyanye ideni ubwo yaba mukoye. Karakantu kerekana ko amafaranga agaragara. Nanjye ubwanjye byara kuko ndabyibuka inkwano nayitanze buri cyumweru bibiri ngo ubukwe bufi. Bene, uretse igihe cy'ubukwe wenda wumvaga ubukwe bwa Roera, mbere y'ubukwe wumvaga bwaba, nta gihe cyageze ukacika intege ukumva ubukwe ntibwaba, na mbere y'uko mugera ku musozo wabwo wo kubutegura? Kuko njyewe narebaga mu bwenge bwanjye, ndavuga navuye mu mwuka, kuko mu mwuka wumva ko n'isi byose biri bukunde. Ariko mu mwanya umwe hari igihe natekereza nkavuga ese Imana, ko mbona umuryango nta bushobozi ndetse n'ababufite hari igihe baba batakwitayeho, nta babyeyi ufite bagufasha. Uburiya ni inkwano ku bafite ababyeyi cyangwa se ku muntu ugushyigikira. Iyo umuntu umuhaye inkwano, iyo baje gutanga inkwano, we arakongerera n'ijya gukubira kabiri kubera ibyo ukeneye, kuko umukobwa niwe ukeneye ibintu byinshi. Noneho njyewe natekerezaga nkabarira inkwano, nkabarira amafaranga yose nzakoresha, ngo nta n'aho ahuriye n'inkwano. Noneho nyine nakurura kandi ngasanga yandi yo kongeraho ntayihaye ufite ntaho nzayakura, bikaba rimwe na rimwe nkamubwira wareka kuko tukaburika, ko n'ubundi mbona ubushobozi ntabwo dufite. Akambwira ati oya, tubukwe bugomba kuba. Akomeza ambwira gutyo kuko ndabyibuka no kuwa gatanu ubukwe buri bube mu gitondo narabyutse, ndi muri ibyo ngibyo ndaza nsanga bo bari gufunga impano, agahinda karanyica, ndababara, nazajya mbareba nkarira. Aho bigeze noneho reka mbahunge, naragiye nambuka umuhanda hari ahantu mwaciye inongo, umuhanda nicara mu nzu itarimo abantu, gisenyutse, ndarira ndavuga Mana noneho udukorera isoni, ko wibuka yuko watubwiye ubukwe kandi wabivuze abantu bahari, hari n'abategereje ko bizaba kandi atari uko badukunze, kuko ibintu bicyo nkoze. Nararizaga agahinda karanyica, noneho ngeze aho ngaho mera nk'umuntu udafite icyo ari gutekereza, mva muri iyo nzu ndagenda. Ni ibintu bitangaje kubona umuntu uri gukoresha ubukwe mu gitondo ari wenyine akumbwe, nta wundi muntu bari kumwe. Njye naragiye nicaye imbere ya kaburimbo, nkazajya nirebera imodoka uko zinyuraho mu bwenge bwa nyine, ntagitekereza ko mfite ubukwe, nirebera imodoka uko ziri kunyuraho. Mama umwe niwe waje urambwira ati urumva umeze ute? Meze neza, nta kibazo mfite. Ati se si wowe uzakora ubukwe ejo? Ubukwe se? Ubukwe ni njyewe. Ati ukaba wicaye hano ntuzajya nkora iki? Arampamagara anshyira mu nzu, amafanta aranganiriza, numva ubwenge busubiye nyine, busubiye ku gihe. Kuko ndabyibuka nambutse imodoka ndavuga ku wundi uwahamagara moto ikanyijyanira ibintu by'ubukwe nkabireka, n'ubundi ko mbona narabivuze na mbere kuko atari ubwanjye. Ni ukuvuga ngo washakaga gutoroka umugabo? Kabisa, nashakaga kwigenga aho kugira ngo nzasebe imbere y'abantu, ngende bazanshake bambure. Noneho rimwe imodoka yaciyeho byandenze, numva nyine mu mutwe meze nk'umusazi, ubundi n'umodoka waka uwahita nambuka ikiri hakurya, siyahita inyahuranya nkapfa, ubwo nyine ibintu bya siteresi bikamvamo. Yari dayimoni ubwo ndongera natekereza, ariko sinambutse nacika amaguru gusa, sibyo sinabaye ikibuga. Nari mfite ibiti bibiri, umwe kambwira ati bikore, undi urimo umbwira ati humura, icyo wavuganye n'Imana ategereza ko kizashoboka. Bitewe n'ubuhamya tuba tugenda twumva ku bandi bantu, noneho nshingiraho ndavuga Mana uko wakoreye kana kuko ku munota wa nyuma ibyo twagendaga dutara, aba ariko nanjye uri bubunkoresha. Noneho nyine icyo gihe hari ijambo ryahise rinzamo nyine, urabona Abisiraheli nyine bari kuva mu Egiputa, Farawo wabakurikiye, yego. Noneho barebaga imbere yabo bakabona hari inyanja, bareba inyuma bakabona hari yo Farawo, imbere hirya no hino bakabona ni imisozi, urumva bari babuze inzira, niko nange nari imeze. Bavuga ngo Mana ni uko waciriye inzira Abisirayeli bakambuka mu bintu byari bitoroshye, aba ariko nagiye umunsi waciriye inzira. Gusa nyine Imana yarabikoze, ni ukuri ku meze nyine nta kintu nashinze Imana. Gusa n'igihe kirekire nagendaga mbipanga mvuga ngo nk'uko nyine warubimbajije,
mvuga ngo uwabivamo bikaranya n'undi ko mbona ntacyo nshoboye. Ubwo se iyo uza kugira inama umugabo ukamubwira uti wate tukibanira kujya gushyingirwa kugira bigende bite aho kugira ngo utekereze ibyo byo kwiyahura urumva ibyo nabitekereje ubukwe bugiye kuba ubukwe bugiye kuba agiye wegeze se uvuga uti shari wate tukareka ubukwe toke eh ndaramubwiye nti nje kujya mu murenge cyuzu tugende tujye mu murenge dusezerane ubundi miturangiza tugende tubane ngiyewe njya numva hari nabavuga ko basezerana nyuma barabanye ibyo bintu urumva bidakunda akambwiye ati reka reka ibyo ntibishoboka rimwe na rimwe yageze naho namuhamagara ahambwa ni ukuri ko imana hari akantu uyu munsi ushaka kukubwira kandi umubare ntega amatwi nazabura nta kiganiro agahita amupfa kandi ati ibyo bintu simba nshaka kubyumva mu matwi yawe ubukwe buzaba kandi buzaba neza ndamubwira ntibishoboka impamvu wowe bivuga ni uko bitaragera mu cyumweru cya nyuma ngeze mu mwana mubwira sha ukunda ubukwe wagira ngo uragatimba kabisa ariko nyine arabyihanganira rimwe nibwo yambeshye abona nyine nafashe umwanzuro arambwira ati noneho turabizi ati ibintu byawe bimarire byose guhera ku cyambere kugeza ku cyanyuma byose nzabikora umubwira urumva uzafata ibintu byanjye ugafata n'ibyawe ukabyishyira buri mu ntoki arambwira ati ngewe nzabikora nicaye na musaza wanjye mvuganye nawe arimo ambwira ati we muhamagaye umwigishe wumve ko ari bubyemere ubukwe mukabure arabyanganya ngira ndi kumwe nawe arambwira ati ubwo nyine ihangane ati ubwo nyine arashaka ubukwe uko azagerageza nyine nawe azagufasha ubukwe wowe burangire ariko ntabwo arabyiyumvishaga ko umunsi w'ubukwe uzagera bukaba none ubukwe bwarabaye kandi buba neza cyane pe mureka duhe imana icyubahiro icyoro ni ikimana ndavuga ni ukuri icyo wanjye diadone vumiriya njya kujya mvuga vumiriya diadone biri kuza cyane sinzi impamvu davide nako kubera icyo wangiraga umudamu ko mwabana kandi ibyo ari kukubwira byumvikana ko nyine hari ikibazo cy'ubukungu ya gupanga ubukwe gupanga ubukwe ntabwo ari ibintu bihubukirwa kuko hari n'abo twabwiye bakabyanga ugeze no mu muryango byabaye intambara ariko njyewe impamvu njye nabyangaga cyane cyane pisi kuko nari nyoko mu bukungu nta kuntu ariko none nari nzi ko njyewe hari intego nari narihaye cyangwa umuhigo nari narahise kuvuga ngo umadamu wanjye muri iyo myaka ndumva yavuze ko uyu mwaka ari uwa kane ariko ndimo numva ngiye ari itanu iyo mbibaze numva ari itanu kuko numva uyu nguyu turimo twinjiyemo ari uwa gatanu sinzi niba yabaze neza gusa nyine ndangije njyewe hari ikintu yanguriye mu buzima bwanjye cyatumye numva urukundo rwiyongereye bituma miga umuhigo kuri nguyu we twaraganiraga kandi ngo sinigeze mbona ibyishimo sinzi kwishima n'iki ariko akubwira iyo nsetse kari ukurenzaho kandi burya iyo ukundanye n'umuntu ujya utega amatwi y'ibyo akubwira ndetse umuha umwanya hari n'igihe ushobora gukundana n'umuntu umuntu akavuga ngo ngiye yaguhamagara ndi mu kazi kenshi kandi nyamara hari icyo ashaka kukubwira yenda hari n'ikintu kimukomerekeje ashaka kukubwira umukunzi we akumva ko icyo kintu aramutse akibwiye umukunzi we yenda ari bwo yakumva abohotse kuruta uko hari igihe ukunda n'umuntu ukamurutira umuryango wiwe cyane ubwo rero ubwo twakundanye atazi kuvuga yimenyera ibibazo bye kuko urumva yakuze we yimenya yimenyera buri kimwe cyose noneho byaranguye kutobora umutima kuvuga ngo ujye umbwira ujye uruhuka utubure nyine wowe ubwawe unyisanzure unganirize umbwira rero ko twaganiraga cyangwa nagirwaga amahirwe yo kuganira nawe we yarambwiraga ngo sinzi ibyishimo cyangwa kwishima n'iki niyo natsetse hari igihe nseka ndenzaho ya urumva nyine akambwira gutyo ngo nkagira amatsiko yo kumenya ngo n'ikihe kintu rero rimwe aza kumbwira ngo nari ubwo nkaba watese bigeze kurebwa nka bakwe ngo wapi atese basi bigeze wowe ubwawe akambwira ati wapi noneho rimwe rero
ndavuga ati se ni iki kintu nazakora umukunzi wanjye akishima ya mbonana sinzi kirangura none mwe papa we yarayapfuye biragoye kubona papa wawe yapfuye cyo nicyo kintu yagukora ugiye kutubwira cyo kintu ngiye kuvuga cyatumye muri njye umwigo muhigo yego ni cyo gihe narwaye njya muri koma njamari koma papa yarashinguwe nk'uyu mu yashinguwe none ejo ujya muri koma ejo twari kwa ejo no kubona papa yarashinguwe iryo joro mu gitondo ngiye ngahita ndwara muri koma ngiye muri koma uyu nguyu araza yirengageza ko se yapfuye kandi urumva igikomere yari afite we arabyirengagiza kuko n'umuryango wabo baravuze ngo urwo rukundo ntabwo ruba uwo mukobwa mbanze ntabwo bibaho umuhungu yaramuroze ntibishoboka we araza mbaho kuko ndumva naramaze n'igihe kinini kitari kinini cyane ariko muri icyo gihe cyose yirengagije ibibazo afite ahubwo we aza abaho yego nangutse mvuye muri koma niwe muntu bwa mbere nabonye mbona ambaho urumva kandi muri koma buri kintu cyose ugikoreraho ikintu cyose ari ugikora kurya misonde ibintu nk'ibyo umutwe ndangije murebye ndebye uburyo buri kantu kose ari imyenda niwifuza icyo ukoze mbese ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ni ibintu biri ku mutima wanjye niho ngo numva naragushimira byimazeyo sinzi ikintu nzakora sinzi noneho ndangije ndebye nabatse n'iki kintu ntakora cyishimwe namuha reba ndabati umuhaye isaha yasaza umuhaye umupira umuhaye ikanzu umuhaye mbona nta kintu ndabona ibyo bigenda byarangira kimwe nk'uko nawe ubwe hagera abandi bantu babimuha ndangije ndavuga ati rero ikintu namukorera cyanyura umutima wanjye nuko namusaba ko yambera madamu amushyira mu rugo akambera madamu akambyarira ahungu na kobwa numva nicyo kintu namukorera rero mu mutima wanjye mpita mvuga ati ni ikihe kintu wakora umuntu akishima kikamutungura mu buzima bwe atazigera yibagirwa nsanga ndavuga ati ubukwe umufashe nka mukuru ubukwe abana basi byaba ari sawa mbiga rero kuzakura ubukwe niwe ari njye nawe dukuranye ubukwe ndabyibuka hano cumi n'igihe gitoya ndumva nk'amezi atatu ari nabwo namupropoje ko yambera madamu nawe ubwo biramutungura amupropoza ku munsi w'amavuko ku munsi w'amavuko we uramubwiye uti nshaka ko mbera madamu ibyo bintu nabipanze nabikoze nashingiye kuvuga ngo ku mufuka bimeze gutya ntabwo byantu ngo ni ikintu nahize nshimira n'imana ko imana yanshoboje umuhigo nahize nkawugeraho imana ishimwe kabisa mbe ni kuki watunguwe akubwiye ko yifuza ko umubera madamu kandi mwari musanzwe mukundana ntabwo ibyo byantunguye ahubwo natunguwe n'uburyo yabimbwiyemo ko ashaka ko tubikora nibwo bwantunguye kuko mubikora cyangwa kubera madamu tubikora nyine mu buryo kuko murashaka kubwira ati uzambera madamu uzaza tugende ujye mu murenge ese cyangwa unaze ugende ibyo bitabaye ariko we uburyo yambwiye bwo gukoresha mu bukwe nibwo bwantunguye kuko nabonaga nyine nta buryo nabonaga nta buryo nyine ubwo bukwe bwabamo yego cyatumye nyine bintungura nkavuga ese kuki yifuje ko ari ubukwe kandi azi ubuzima mbayemo ubukwe nzabukora gute cyagutunguye ni ukukubwira ko muzabana kandi mukoze ubukwe wareba ukabona nta bushobozi buhari ntacyo gihari kuko ni ibintu bitumvikana niba wavuga ngo n'icyo kurya ntabwo uri kukibona nk'uko bikwiye umuntu akaza akakubwira ngo ndashaka niba wenda reka mvuge kuri umuntu umwe wahahisha n'icyatana cyangwa igihumbi noneho nacyo wakibuze umuntu akaza akakubwira ngo tuzakoresha ubukwe kandi waba ari ugasanga ku ruhande rwawe ushobora kuba ukeneye nka miliyoni ukibaza ngo izava he urumva nyine ni ibintu bitunguranye navuga nyine kwakira ngo numve ko bizaba cyane ko mu gukura kwanjye numvaga nta bukwe
ko numvaga nta kintu cyatuma mbukoresha bese nyine numva naravugaga nyine ababukoresha babukoreshe ko jewe nta bukwe nzakoresha ndikuko sinakirwana na burwanira mfite banyirabo niko najyaga mvuga nyine Imana ifite igeno ry'umuntu ariko njyewe mu mitekerereze yanjye ntabwo nigeze ntekereza ko nakora ubukwe byarantunguye uretse nanjye n'abandi kubabwira ngo Benita afite ubukwe byabatunguye na ubwo abantu benshi nabyo byagiye bibatungura bamwe bakabipinga bati ntibuzaba bavuga ati se buriya buzaba bute nyine ibintu ubona byarabacanze buzaba bumeze bute ariko byarangiye nyine ubwo babivugaga bashingiye ku buzima babazimo mubayemo babivugaga bashingiye ku buzima batuzemo mbere yuko tujya kuri mariage nyirizina adya donaje cyabayeho ko bitere nuko umudamu ari muri ghetto ukaba bamwumvaho amakuru atari meza ya urumva igihe yo bana n'umuntu mukundana ntago bisitaza bibura hari na wa mama garaga kambwira ngo tuvugana yinjiranye n'umuhungu mu nzu hari n'ijya ashobora no kwinjirana na musaza we agati bati tumuhamagara wumve ko atari kumwe n'umuhungu ya ariko twebwe kintu natangiye mvuga ngo nukite ku by'abantu bavuga ahubwo uzite ku kimana yavuze njyewe rero kuko ushinga ibintu by'abantu bavuga cyangwa ibyo wumva ubigendeyeho n'ahantu wagera cyangwa n'ahantu mwagera njye rero nabwiwe byinshi hari n'abamwe tuvugana barasohotse ati baragiye bamujyanye mu modoka ibintu nk'ibyo nkavuga ati atari ko nzi neza ko niyo yaba ari byo muvuga ari byo njyewe ntabwo ari byo ndebera ahubwo ndimo ndarebera kuko njye mukunda rero nabwiwe byinshi mwinahuye n'ibice intege nke byinshi kimwe nk'uko nawe bamubwiraga byinshi ariko ibyo ntabwo yigeze abyitaho ahubwo bise kucyo twebwe kucyo dutumbiriye ikindi kirenze kuri ibyo iyo ukunda iyo twebwe twarakundanaga barakundanaga ariko iyo twigeze tubyita kuko njyewe nk'iyo yumvaga ibigambo ko ibigambo bamubwiye yarazaga atavuga ati sheri ndagukunda urabizi gusa ndimo ndumva iki kintu ese bimeze bite amubwiza ukuri nkavuga ati none urabona nkatwe abakozi b'imana tuvuga byinshi ya rero urabona nkatwe babazi ko twebwe hari n'abavuga ngo yirwa bumva bibiliya twese ibintu nk'ibyo ariko burya ntabwo ariko bimeze iyo abantu bakundana nta cyabuza ko urwo rukundo ko rwatera imbere nta cyabuza urwo rukundo ko rwatera imbere twari turi kwivugira ku bantu babacaga intege ariko uri kumbwira uti abantu ntacyo baba bavuze icyo twitaho ni ikimana yatuvuzeho ntabwo dushobora kwita ku byo abantu bavuze kuko bamubwiye byinshi kuko nabikubwe nanjye bakambwira byinshi ariko twese kuko ibyo numvaga nabibwiraga kuko ntabwo nabyihereranaga nanone kubera hari igihe umuntu yumva ibintu akagenda akabihamya mu mutima wiwe akagenda umutima ukagenda ukabyimba ugasanga niyo babana ariko babanye hari ikintu bikinga bakinganya ya ugasanga niyo umwe avuze undi ugasanga agahigima kuko azi igitumye ahigima ariko iyo musashe inzobe mukabwizanya ukuri ya numva byaba byiza ya hanyuma rero reka twinjire muri mariage umunsi w'ubukwe urageze mugiye mu bukwe mu gitondo uwo munsi wari umeze ute umunsi w'ubukwe mu gitondo nyine ninjiye mu bukwe byari bimeze bite modi yari hari mu bantu harya bavuga igisharagati kigonyi amatente biterwa n'aho uherereye no kubivuga kuko n'inkweto naziguze ndumva mu gitondo nari njagaye mu bwonko wumve ko n'abantu wumve ko no kugira ngo byo bwanjye nishyire muri mujyi w'ubukwe kuko natekereza ngo ati uyu bimeze gutya nanjye kandi
ibyanjye nibyo byose ni kimwe twasaga nkaho twahuje kenshi na kenshi ndimo navuga ati shiri muraburi iki yatangiye kuvuga ngo n'Imana urumva byari bikomeye nonongeye bagiye urumve ko n'abantu bandebe banjye no kwiyogoshesha bagenda bakira kuri nuza ndiyogoshesha bamare kunyogosha sinumvishaka bahohereza imodoka iza kumfata rero ngeze hano ku irembo ndebye imodoka zihari ndatungurwa ndabati se ni njyewe ndavuga mbaza n'umuturanyi ati si izi modoka niza abaturanyi bano b'abadive bari hano atuye yambizi n'izawe niba bati ntabwo ari njyewe njyewe se njyewe noneho ndangije ikintu cyantunguye nagiye nkaba nkabaza imodoka avuga ati nkuko aje mu modoka ashobora kuba afite amafaranga ati wowe nyiri imodoka ninde ati ni njyewe wakoze kuza urabona Imana ishimwe cyane kuko uba waje ariko se nubwo urumva kuko waje hari icyo nzaniye wazanye angahe urumva kuko kuko numvaga ko nyine kukuje nyine numvaga ya hari cyazanye kuko numva nanakaziye n'imwe nari mfite yo mu rugo umve ngo nta kintu na kimwe nari mfite kandi uwo munsi ari wo munsi w'ubukwe ariko natunguwe no kubona kuba ubukwe bwaba dukarangira amahoro nta deni na rimwe navuga ngo n'ibihari ntabwo navuga ngo birakanganye cyane umva ubukwe kuba bwaho ugasigamo 50,000 ntabwo ari ibintu bya danje kandi waratangiye nacyo hari umuntu wakibaza rero njya ntaha ubukwe bwinshi hari n'igihe ubukwe burangira ugasanga aba bandi wahaye imirimo mu bukwe bwawe bari gushwana nawe abaguhaye imyenda abaguhaye imodoka babagaburiye mwe ntabwo byigeze bibaho ni ukuvuga ngo reka mbaze madamu niwe uvugisha ukuri njyewe kwa gatanu ntabwo yari yakayishyura imodoka ntabwo yari yakazimara mideni udekora nawe ntabwo yari yakamumara mideni uyu munsi nawe yari yaramuhaye avanse gusa ariko natangawe no kubona bose kuwa gatandatu ubukwe bukimara kuba umuntu wese yari arimo amwaka nimero ya mobayiro mani amuhereza amuhereza mbese nta kaduvayi kigeze gatewe gusa kuri njyewe ku muntu wanekeye niwe wa mbere ikigerageza muhere buryo kandi kavuganye 60,000 noneho muha 30,000 niyo nari mfite ufite 30,000 noneho hari 30,000 nzayaguha uwo yari wiguriye ibyo guteka arateka we arateka noneho araza urabona nkiva muri saro nje mu rugo aho nari kwambarira naraje nkubitana nawe mu muryango niva aho ngaho atuma ari amafaranga tuvuga ese ubaka kabizi ko nyazanye arambwira ati wowe tubigenze dute ndamubwira ngo basihangane arambwira ati ntabwo ibyo mbyumva ndamubwira ihangane mve muri dote nyeri mva muri dote ndahita nyaguha urumbaza ari buyakure njyewe njya mu bukwe nari n'ibyo Yemusi yavugaga sinabyumva kandi ndimo nitekereza ndi bukura amafaranga y'umutetsi ntahabuze mbese yatumye ntajya firigi y'ubukwe bwanjye ngo numve ko ndi mu bukwe akadari ndimo nitekereza amafaranga avuga uriya muntu n'uburyo nabonye yaje ameze noneho njyewe numvaga dote itanarangira kugira ngo ntarebana nawe mu maso kuko nari niteguye ko ndi bujya kwambara nawe ari ku muryango ariko ko niko byageze naragiye mvuye muri dote nkiri kwambara ikanzu nawe abaraje nkiri no kuyambara ariko ati nari nje kureba bya bintu simana umuntu mvuye muri dote azi ko nyazanye koko gusa sinzi ukuntu nibutse ko hari amabahasha baduhaye ngira amarene ntimayuva abahasha arayamba niba narakuyemo 400,000 mbanza bimuhaye ntakira turaza kuvugana mu kanya nimva gusezerana ati ntabwo ndi buvane mutampaye amafaranga ibiryo byo yari yanze kubitanga muri dote abantu baramwigisha bamubwira ati hangane utange ibiryo kumbe nyine
abumva abantu hari bamwe twagiye tuganiriza tubabwira wenda hari umuntu umwe nigeze ndanze ndambwa nta mpano afite kwa gatanu noneho nabahita asubira inyuma abwira wa mutesi ati niba atakwishyura umenye ko nta mafaranga bafite urayifite ko nta mafaranga bafite niba atakwishyura umenye ko byose byarangiye rero birangiye kuko ndabizi neza ko nta mafaranga noneho birangije kuwa ubwo tugiye gusezerana tuvayo turagiye muri reception ariko ubwo nibyo nari ndimo nitekerereza ukuntu yagiye ukuntu ari bunyaka amafaranga tuvuye tukiva muri reception aho kanya tukigera aho ngaho reception y'ikirangira nyine tukimanuka aba arahagaze nawe yifata narinje uyu nguyu aramubaza ati se uyu muntu muri gupanga iki ndamubwira ngo murimo amafaranga ati yikina mwese wasubiye yihangana bazi akanayanyaka tutari kumwe byibuze ati murimo amafaranga ati se yiki ariko kubera ko nari nabonye ko ashobora kuba afite amafaranga twari twicaye mu modoka nyine nkajya mbyivugishwa na marembo nazajya mvuga ntabwo sivuga ko uriya muntu koko ndamwishyura iki turi mu modoka turi kuza mwongere marembo niba yaranabyumvaga simbizi nuko se kuko uriya muntu koko ndamwishyura iki noneho mwongera nkisubiza ntabwo ni umuntu undi mideni ndiyo guteka ngiye ngira ngo uyu nguyu yabyumve wenda nibyo ko hari amafaranga afite aracece kagiguma akagira icyo abwira noneho muri wese bisi yaje aduhagaze impande numva aramubwira ati nsanga ku modoka nkubwiye ndaruhutse ndabwira rero byose ashobora kuba agiye kumwishyura uko nicaye mu modoka kubera ko umugore nawe yamugendaga ku ruhande uko yicaye mu modoka nkarunguruka kugira ngo ndebe ko ari kumwishyura ari kumwishyura nasigaye ndunguruka kugira ngo ndebe ko ari kumwishyura kuko rero namenye amakuru ko agiye gutega moto twinjira hano nawe twinjirana nawe yari yavuze ati ndinjira hano barinjira nanjye ninjira mbese nyine ubanza yari no kurara hano kizimana sinzi ukuntu narangayeho gato nongeye ndungurutse mbona umugore yabyita gusa ashobora kuba yamwishyushye ni ukuvuga ngo ubukwe bwose bwarangiye buzi ko ufitanye ibibazo n'umutetsi umva buri muntu wese waje mu bukwe ku ruhande rwanjye mbese ntabanga yigeze angirira buri muntu wese yari azi ko ubukwe we yahavaga avuye kubimbwira yakumva amwihanganishije agahita n'umahundi ntibyo ukamubwira akamuha amafaranga yanjye buri muntu wese yahavuye abantu nyine bari ku ruhande rwanjye abakobwa banyambariye iki bavuye bazi yuko muri mideni tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu rero imana imabare nawe umabarire hanyuma rero uri mu bukwe bari kukwishyuza kabisa birarangira nyine ubukwe burataha buriya hari ukuntu bajya bavanga urupfu rw'abenshi n'umunyenga hari ukuntu ku ishuri wajyaga ufite ibibazo byinshi wagera ku ishuri uri kumwe n'abandi banyeshuri kubera nyine mu mwambiyansi y'abandi banyeshuri wahitaga ubyibagirwa ariko habura iminota itatu iminsi itatu ngo mujye mu rugo umva wakuraga bwa buzima wasize mu rugo bwose akavuga ati ese kuko bakongeje ikindi gihe tukigumira ku ishuri mwebwe abantu barangiye mwatekereje kujya mu rugo muti mwumvaga mwe byarangira bakagenda mukajya mu rugo twebwe n'ubundi batwikururiye hano hari hari abantu ariko twari dufite umunaniro ndabyibuka batwikururiye ngewe nari ndimo gusinzira nari nicaye hano ariko numva ndimo gusinzira ibitotsi byatwishe abantu rero bagiye twumvaga niyo bahaguma ariko bakaduha umwanya basi tugasinzira tukajya kwiryamira hari igihe abandi bambwira bati twebwe mu bukwe mu ijoro ry'uko yateye n'ibyishimo byabaye mu bukwe twaraye twiririra mwebwe turi kubona n'ibyishimo byabaye mu bukwe ntawe twabitekereje iryo joro kuko twari dufite ibyo tunanirwa tugiye turaryama twabitekereje bukeye bwaho mutekereje mujya mu ryama wumve ko ngewe nanarangiye niki yararanye iki mugeni ntubwire nawe nyarutse twari tunaniwe cyane mugeni yararanye
Wishimi yakuye bwo ni inkweto ni kote. Ibyo byose ishati umukandara ipantara byose yarangira. Yabanye imyenda. Yabanye kumunsi w'ubukwe umugabo yarayambaye. Yarananiwe. Imyenda. Karame. Nashimira by'umwihariko mu bukwe bwanyu bagezemo uruhare rukomeye. Mama niho mwanya nta kibazo. Abantu bashimira kandi bose. Bashimira. Ibanje yabashimiye. Yego. Shimira buri muntu wese. Witanze akagaragara mu bukwe bwanjye. Nukuri ko Imana hari barahari barahari. Yego. Urabona hari nk'umuntu waje abona ukuntu umeze. Ni umusore. Yego. Ndabereka mvuge we bamwita Janvier. Aravuga ngo shingiye ukuntu umeze, nshingiye ukuntu twabanye, nshingiye ubukwe bwawe, reka ngufate nk'ubwanjye. We yiyemeza aravuga ati nubwo mfite ibibazo reka mbyirengagize ariko reka nkore. Kubona umuntu wafata ibihumbi 300 akabigo ari umusore ni hatazi. Yaba umuntu ndamushimiye cyane Mwita Janvier, ndamushimiye. Yego. Abantu benshi numva gupanga ubukwe mbese ndabashimiye. Buri umwe wese ndamushimiye. Nshimiye na mushumba wanjye pasiteri wanjye bamwita Ruzindaza Emmanuel. Nawe ndamushimiye. Buri umwe wese ndamushimiye witanze akagaragara mu bukwe bwanjye ndetse akitanga no mu mbaraga ze, haba mu bitekerezo, haba mu bikorwa. Ndamushimiye mu izina rya Yesu. Hari abantu twatangiye kuva natangira ubukwe, hari nk'ababyeyi nshimiye ku mutima wanjye. Nabo babizi. Yego. Ndabashimiye. Ariko nshimira na madamu wanjye byonyine. Ndamushimira kuba yaremeye kunyura mu basore bose. Ni ukuri njye buriya reka nkubwire sinzi ku muntu yeye. Banjye iyo ndi gushya ariko by'umwihariko noneho nko ku muntu dukundana. Iyo ndi ashimiye atandeye mu maso mbabona ari ikinyoma. Narabizi. Ndamusaba ko yandeba kana mu jisho. No kuri. Ndagukunda. Ndagushimiye kubwo waremeye kankura mu basore bose n'abandi baparekaga imodoka n'amamoto kankuramo ndi umwe ukavuga ngo nemeye kukubera madamu. Ndagushimiye wanyereye imbuto haba mu bukobwa kugeza n'ahangaha turi kumwe ku mutima n'abantu babireba. Ndagushimiye. Yego. Kandi ndagukunda. I love you. Umutima ufite
Oh man. Dutangira urugendo rukomeye cyane pe dutangira urugendo rukomeye zihanganira muri byose tuzanyuramo ariko imbere y'aba bantu ndagukunda kirenze kuri ibyo ya mane zakomere ijuru sinabona icyo nagwa ngo gusa icyo nzabona n'icyo nzangu kirenze kuri ibi njye ngusabye ubugingo ku Mana ya kandi uko dufatanye mwaka kantu nyine ntihazagire shitani za igihe hagati muri twe ahubwo twebwe tuzakomeza dusenge njye nawe dukomeze nk'uko twatangiye kugeza n'ubu byanshimisha kuba twasaze njye nawe tugikundana ni ukuri Imana izabibahe Imana izabidufashe uyu muntu yaramwunze yaramwunze ate bara karame bene wese nta muntu washimira yego barahari benshi ndashimira ababyeyi bamfashije kuva ubutwe bwatangira yaba ari mu isengesho ndetse n'ubujyanama bagiye bampa ndashimira famiye yambaye hafi uko yari ishobojwe ndashimira ababyeyi bamfashije nari ndwaye mbere y'uko ubukwe bwahura nk'ibyumweru bibiri hari n'umubyeyi wajyaga amfasha gutumira abantu muri ubwo burwayi bwanjye ndamushimiye ahari Imana imuhe umugisha ndetse ndashimira n'abantu badufashije bakadusengera kuko ntabwo byari byoroshye bakadusengera bakaduha umwanya wabo bakafata igihe bakadusengera nabo Imana izabambera umugisha ku munsi mubi Imana izabibuke bitewe n'ibyo badufashije ikindi ndashimira abantu batugiriye inama bakadufasha mu bikorwa mu mirimo bose bakatuba hafi ndetse n'abantu bitanze bakaza kudutahira ubukwe kuri uriya munsi bose ndabashimira Imana ibahe umugisha ikindi nanjye ndashimira Sheri yuko yambaye hafi mu bintu byari bingoye mu bukwe ntantererane aka nyine agatwara ibyo ndetse n'ibyo ajya akabitwara akamfasha nawe ndamushimiye cyo ndamushimiye nyine nk'uko twabivuze yahuye nawe n'abakobwa benshi kuba aho yagenda n'abantu bose ahura nabo ariko akaba yaramisemo muri abo bakobwa akangira umudamu ndetse abinyujije mu nzira nziza akampesha agaciro mu muryango nyine nawe ndamushimiye Imana imuhe umugisha kandi urukundo nyine yanyeretse azarukomeze ndetse ikindi ndashimira n'Imana nayo yatubereye maso hejuru ya byose ikaturwanirira kandi nyisaba ko ikomeza muri byose nyine kuko ugenda utangiye n'uwamuhe ntabwo bworoshye nyine Imana izaduha ubwenge imbaraga kwihangana ndetse no gukomera ugenda dutangiye n'abantu bose ndabashimiye ndetse namwe baraka ndabashimiye Imana ibahumurize natwe turabakire nako tubasabira navuze nti Imana izabahe umugisha w'imbuto zombi urubyaro ndetse n'ubutunzi burahari igihe Satani atera kwinshi ashobora kubona nta butunzi akaba harabasira ashobora kubona ntabana akaba ariho arasira rero Imana izahagarare mu marembo yose Satani yakinjiriramo turashimira n'igitondo cy'umugisha igitondo cy'umugisha TV niyo batumye mbona video yanyu niyo batumye mbona contact zanyu reka uriya musore nawe tumushimire Imana imuhe umugisha ariko by'umwihariko njyewe ndashimira Imana yego ndashimira Imana n'umutima wanjye wose utangira kuko yabanye natwe niyo yaduhuje kugeza n'ubu ndayishimira ndetse cyane cyane ndayishimira ntabwo nabona icyo naha Imana gusa ndayishimira yego kandi nanayisaba ko ikomeza kubana natwe mu rugendo twatangiye ni ukuri izabashyigikira ibihe byose namwe turabashimiye Baraka murakoze cyane none nk'uko twatangiye n'isengesho reka dusoze n'isengesho muhite munasengera urugendo rwacu tugiye gutaha natwe tubibasabe nyine ariko nanjye ndi umwana w'ubatangiye yewe ni pasteur nawe nyine yatangiye kuzuzwa nawe na bibi yewe
imana yabanye namwe mukuza yego kandi rabana namwe mugusubirayo kuko mwana turutse nano kure urana nano tuwe n'inunga mu magana yari imana ibamugisha kubwo tuza kwanyu yego kandi muri umugisha natwe tuza babiri umugisha rero njyewe reka nsabe madamu yego ariwe wasabira umugisha kandi n'ibindi byose biri imbere tubirageze imana ni ukuri ubundi mbere ngo niko babivugaga umugore yari umwinginzi w'urugo ubwo ndavuga yatakambye aganyagasani kugira bigende neza ariko uri pasteur kandi umwana mu batambye ntago nda ntago njye baransengera umudamu yasengeraga urugo akaru nyina akaruzitiza amasengesho umugabo nawe akajya guhiga ibyo rero bikagira umumaro cyane kuko umugore wasenze nta satani umugore wasengeye umugabo we arahakaronka donc misengesho rizingatiye byinshi cyane yego mana nziza mana ishoboye byose data wa twese turagushimiye yuko wabanye natwe muri ibi biganiro twari turimo ukabana natwe dutangira nkuko twabigusabye tukaba tunashoje amahoro icyubahiro n'ikibi cyawe dore data wa twese abari badusuye baragiye nyemerera ugendane nabo urimiganiza hataringaniye nibagera mu macumbi yaba amahoro turagushima kandi mubyeyi mwiza nkuko watubereye umubyeyi data wa twese turabizi neza ko nta wujye ucutsa n'ubu ngubu nukomeze kuduheka nukomeze kutubera amaso muri urugendo dutangiye uduha ubwenge duhe kwihangana ndetse no gukomera kandi ujye uducira inzira aho zitari data wa twese kuko uri uwiteka urakoze kuko uri umubyeyi mwiza ukomeze kutubera amaso mu izina rya Yesu musabye nizeye Amen. Yes, murakoze cyane abadukurikiye kora subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro byacu ujye ubibona iyi video umva cyagufashije wayihana mugenzi wawe ukayimusharinga kugira ngo bigende neza murakoze cyane nge nari Albert Niyonsaba Imana ibahe umugisha nari nibagiwe kubera yuko aba bavandimwe hari igihe umuntu yifuza kubagisha inama mu buryo bumwe cyangwa se ubundi hari n'igihe ashobora kubaha inama ikababera inkomezi mu rugo rwanyu ni byinshi cyane ni byinshi cyane yaba muri abakeneye reka nsabe umutware aduhe nimero yiwe kugira ngo umuntu wayikenera yabe yayibona byoroshye hari umuntu ureba ikiganiro hari n'umuntu yinyaka muri inbox ariko biba byiza mwayitanga kugira ngo abumva kino kiganiro baze kuyifata abayikeneye harajya gisha inama nk'uyu musore ejo yari kumbwira uti ngiye mfite impungenge zo gushaka ariko nyuma yo kumva abanyabwanyu ngirango hari icyo byamufashije hari n'undi rero byafasha ya nomero zanjye contact zanjye ni 078 190 18 78 ni 078 190 18 Yes. Yego, murakoze cyane urugo ruhire. Namwe. Sante. Sante. Sawa.